nubwo mu maso ya Farawo utagaragara, ariko mu maso y'Imana irakubona nk'umunyembaraga Imana igiye guhagurutsa mu gutuma. Kangasubira, nubwo mu maso y'abiyisi bakubona nk'usuzuguritse, ariko Imana ikuntumyeho. Imana yababaye kubw'igihombo cyawe, Imana yababaye kubwo guhunga, haleluya, ije kugukura mu buhungiro. Imana yababaye kubw'ibiri kukubaho, kubw'aka gasuzuguro ka Farawo. Imana yababaye kandi irahagurutse, ije gushira mu mahoro uwo bacurira ingene. Mama, igiye kugaragaza kunesha kwa mwizo ntambara, mw'ibyo bibazo. Uwo mwana wakurijije, uwo mugabo wakurijije, ndabibona umukobwa we yakurijije, papa ndabibona umugore yakurijije, ndabibona kanseri yakurijije. Imana yavuze ngo nico umaze iminsi wereka Imana, nico umaze iminsi uririra, nicyo cyari kikubabaje, Imana iragikoze igikuyeho mu izina rya Yesu. Mana, reka tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikira kandi mukurikira Umuremyi TV. Imana nibaho umugisha mwebwe mudukurikira kandi mwebwe mwakanze subscribe, mwebwe mutuye mu Rwanda hatandukanye mu mpande zose z'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba n'umujyi wa Kigali n'uburengerazuba, mwese turabashuhuje. Namwe mutuye muri diaspora ntabwo twayibagirwa. Imana nibaho umugisha kandi Imana ibarinde. Mwebwe mwakanze subscribe, Imana nibarinde kandi Imana ibaho umugisha. N'abatayikanda muyikande kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro byacu dukora by'ijambo ry'Imana, kugira ngo twumve iby'Imana idukeneyeho. Imana nibahe umugisha rero, kuko nibyo bikwiriye, kuko Imana niyo yaturemye. Ntabwo wareka kubaha papa wawe, kuko niwe wubaha papa, kuko wavutse umubona. Natwe rero twavutse ku bwa Kristo kandi tuzaba ku bwa Kristo ku bw'Imana. Namwe rero mudukurikiye kugira ngo twumve icyo umwami wacu atubwira. Reka twakire umukozi w'Imana. Nibwo bwa mbere twamwakira ku Umuremyi TV, duhora tubashakira abatumirwa kugira ngo twumve ireme ry'ijambo ry'Imana. Ngaho mudukurikire rero, reka tumwakire rero. Yesu nashimwe umukozi w'Imana. nahimbazwe iminsi yose. Mumeze mute? Reka tubasabe mwibwire abakunzi b'Umuremyi TV, kuko nabyo baba babikeneye kugira ngo bamenye uwo bagiye kuganira nawe. Ya, murakoze. Nibyo, nishimye kubw'ubutumire bwanyu. Ibi ni bya bindi Imana yadusezeranije ngo tuzajya ahantu hatandukanye kuyivuga. Yego. Abatanzi cyangwa se abatarambona, kuko ari bwo nteranye namwe cyangwa se ari bwo tugiye kuganira. Amazina ni Semana Byiringiro. Semana Byiringiro. Yego. Ndi umugabo. Nari nzi ko uri umusore. Oya, ndi umugabo, mfite abana n'umudamu. Yego. Musengera mu idini. Amadini ADPR. ADPR, murabyumva ko twakira ADPR, ko n'abandi nabo tuba tubakeneye. Ntabwo twakira ADPR gusa, ariko ni ADPR. Urakoze cyane mukozi w'Imana. Reka tukwakire rero dusengera Imana, tujye mu ijambo by'Imana yaguhaye ubiduhe. Turagushimye kandi turaguhimbaje. Yego. Wera wa Isirayeli, imbaraga zacu, byishimo byacu, umunezero wacu, twingingiye kugira ngo umanuke uduhe umunezero, umanurire ubwoko bwawe umunezero, umanurire abantu bawe muri iki gihe umunezero. Benshi batakaje ibyiringiro, benshi batakaje ibyishimo, ariko turakwinginze Mwami, wongere udusubizemo umunezero. Umuririmbyi yabivuze neza ngo nkunda kumva amakuru y'umugwa, ngo uri kure cyane ahatagera ibyawe. Mwami, dukeneye kumva amakuru y'umurwa, amakuru y'ibihe turimo, amakuru y'iyi minsi turayakeneye. Amen. Urakoze bw'ugiye kutubwira amakuru y'ibihe, urushaho kubana natwe, muzajye umwami wacu Yesu. Amen. Ni karibu rwose. Yego, murakoze. Mbere na mbere nshimye Imana. Umuririmbyi niwe wavuze ijambo rikomeye, cyangwa se aka karirimbo reka nkavugeho gake, ngo nubwo twahuye n'ibigeragezo
ngo intambara nyinshi mu rugendo wagaragaje ngo ukunesha kwawe ngo uraturinda ntitwapfa. Haleluya. Ngo ishimwe ni iryawe, ngo ishimwe ni iryawe, ngo ishimwe ni iryawe Yesu. Haleluya. Ngo ishimwe ni iryawe, ngo ishimwe ni iryawe, ngo ishimwe ni iryawe Yesu. Nubwo twahuye n'ibigeragezo ngo intambara nyinshi mu rugendo wagaragaje ngo ukunesha kwawe ngo uraturinda ntitwapfa. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Nshimye Imana ari ryo jambo nshaka ko tuvugaho. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, intambara zikaba nyinshi mu rugendo, ariko Imana yagaragaje kunesha kwayo. Amen. Kangasubira mukumbi, nubwo twahuye n'intambara nyinshi, Yego. ibigerageza bikaba byinshi mu rugendo, ariko Imana yagaragaje kunesha kwayo. Amen. Mubyeyi, mupapa, nubwo wahuye n'iteso ku buzima, nubwo wahuye n'ibikomere byinshi, ariko Imana yagaragaje kunesha kwayo. Mw'icyo gihugu urimo, mu buzima urimo, nubwo wahuye n'ibigeragezo byinshi, nubwo wahuye n'intambara nyinshi, ariko Imana yagaragaje kunesha kwayo ku buzima bwawe. Amen. Impamvu mvuze aya magambo, buriya ngo Abisirayeli kuri Yorodani bigeze batakambira Imana, baririra Imana, igaragaza kunesha kwayo, ishimwe riraboneka. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu Kuva. Ijambo ry'Imana mu Kuva. Yego. Ibice 7. Ibice 7. Umurongo wa 7. Umurongo wa 7. Yego. Tusome mu izina rya Yesu. Amen. Umurongo wa 7 aravuga ngo Mose yari amaze imyaka 80 avutse, na Aroni yari amaze imyaka 83 ubwo yavuganaga na Farawo. Yego. Uwiteka 8. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, ndetse komeza. 8 aravuga ngo Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, Farawo nababwira ati mukore igitangaza kibahamye. Yego. Ubwire Aroni uti enda. Ubwire Aroni uti enda inkoni witwaje uyijugunye hasi imbere ya Farawo kugira ngo ihinduke inzoka. Mose na Aroni binjira kwa Farawo bakora icyo Uwiteka yategetse. Aroni ajugunya inkoni ye hasi imbere ya Farawo n'abagaragu be. Yesu nashimwe. Amen. Aha ngaha mu Kuva ibice 7 umurongo wa 7. Yego. Havuga ngo Mose yari afite imyaka 80. Aroni 83. Imana yari ibahagurukirije muri iyo myaka y'izabukuru, ibahagurukirije gukora umurimo wayo, gukura ubwoko bw'Imana hehe kwa Farawo. Havuga ngo nubwo mugiye, Farawo nababwira igitangaza mukora, mushira iyo nkoni hasi. Amen. Haleluya. Imana ibwira Mose ngo ubwire mwene so Aroni ashira iyo nkoni hasi. Papa, hari igihe Imana ikubwira ngo genda ndi kumwe nawe, hari igihe Imana ikubwira ngo genda ndagushigikiye, hari igihe Imana ikubwira ngo ndirahiriye, ikubwiye ngo ndi kumwe nawe sinzagukoza isoni. Mu ntambara uri kurwana ndi kumwe nawe sinzagukoza isoni. Uyu Mose na Aroni Imana yababwiye ngo nimugende ndi kumwe namwe. Amen. Kwa Farawo. Haleluya. Amen. Mose abaza Uwiteka ngo mbese ndavuga ko ari inde umpagurukije muri iyi minsi, nkuko wambaza ngo mbese mu bavuze ubutumwa bose nawe ukabuvuze, ninde uguhagurukije? Imana ibwira Mose ngo nakubaza ngo ninde ugutumye. Mose ahubwo aravuze ngo ndavuga ko ari inde untumye. Imana iramubwira ngo ndi Arufa.
na omega. Harongera amubwira ngo nshoboye byose. None igitangaza yamubwiye mw'iki gihe abantu badashaka kumva, yaramubwiye ngo genda umumbwirire uhamye mu bantu bose nawe umuhamirize nduwo ndiwe. Haleluya. Amen. Imana ibwira Mose ngo genda umubwire ngo noneho igihe yasuzuguriye ubwoko bwanjye, igihe yageragereje abana banjye, igihe yatumijwe utuka, imbaraga z'Imana zigiye kugaragara uyu munsi. Ubwe ngo genda umubwire ngo nduwo ndiwe. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ibaze umugabo mu rugo rwe ari kuvuga ngo shanga buretse ngo mugiye kubona uwo ndiwe. Noneho n'Imana yari ibwiye Farawo irababwira ngo Mose we mubwire Farawo ngo nduwo ndiwe, igihe yasuzugura ubwoko bwanjye, igihe yababarije ubwoko bwanjye, igihe yafatiye ubwoko bwanjye, mama, igihe Satani yagufatiye, igihe Farawo yakugeragereje, igihe ugwariye, igihe ubuze amahoro, kirahagije. Imana igiye kugaragaza imbaraga zayo ku buzima bwawe. Ufashwe na Farawo, utewe ubwoba na Farawo, Imana igiye kugaragaza imbaraga zayo ku buzima bwawe. Yego. Urabyumva? Ndafashwa. Haleluya. Ndumva ntagiye gufashwa. Noneho uyu mugabo ngo bashize inkoni hasi ngo nabo barabikora. Muri iyi minsi si uko abanyamasengesho badahari, si uko utasenze papa, si uko utasenze mama, si uko utasenze mushumba, bashiki banjye si uko mutasenze, bakuru banjye si uko mutasenze, ahubwo Farawo ari kwigana amasengesho y'abera. Ari kwigana amasengesho y'abera. Ngo maze abapfumu n'abakonikoni bakora igitangaza, n'ubashize inkoni hasi iba inzoka. Muri iyi minsi warasenze ariko Farawo aracyakubabaza, Farawo aracyakwivuga hejuru ngo ariko arasenga cyane. Haleluya. Aba bagabo barababara ngo maze ya nzoka yabo ngo itoratora izabo. Iyi nzoka ya Aroni na Mose nyigereranya n'imbaraga z'Imana, ngo ako kanya imbaraga z'Imana zifata iz'abapfumu, zifata iz'abarozi, zifata iz'abakonikoni, zifata iz'abarangi. Reka nkubwire mushumba, reka nkubwire mudiyakoni, Imana wizeye iguha imbaraga zidasanzwe. Mbonye Imana ifashe imbaraga z'ibyagutsikamiraga, mbonye Imana ifashe imbaraga z'ibyaguhigaga, mbonye Imana ifashe imbaraga ziteye ubwoba zakurwanyaga. Imana ifashe imbaraga zaziri kukurwanya. Haleluya. Amen. Nubwo mu maso ya Farawo utagaragara, ariko mu maso y'Imana irakubona nk'umunyembaraga. Imana igiye guhagurutsa mu gutuma. Kangasubira, nubwo mu maso y'abiyisi bakubona nk'usuzuguritse, ariko Imana ikuntumyeho ngo mu maso y'uwagusuzuguye, mu bikari by'uwagusuzuguye, mu bagucaga amazi bose, Imana iguhinduye umunyembaraga. Amen. Imana iguhinduye intwari ikomeye igiye kurwanisha kwa Farawo. Tuvuge cyane ngo amen. Uyu mugabo Aroni na Mose, Imana yabahinduye imbaraga zayo kwa Farawo. Nawe Imana igiye kuguhindura imbaraga zayo mw'icyo kigeragezo wari urimo, igiye kuguhindura imbaraga zayo mw'izo ntambara wari urimo. Haleluya. Ngo uyu Mose na Aroni ngo bahuye n'ibigeragezo, ngo intambara ziba nyinshi mu rugendo rwabo kwa Farawo, ngo ari Imana igaragaza kunesha kwayo. Haleluya. Amen. Imana igiye kugaragaza kunesha kwayo kuri ubwo burwayi. Imana igiye kugaragaza kunesha kwayo muri izo ntambara. Imana igiye kugaragaza kunesha kwayo muri ayo makuba. Imana igiye kugaragaza kunesha kwayo muri urwo rugo rwawe. Imana igaragaje kunesha kwayo ku buzima bwawe. Ngo ariko ntibyaciraho, ngo Imana itangira amasoko y'igihugu cyose kuyahindanganya, ngo igihugu cyose gitemberamo ibikeri. Farawo arangije abwira Mose na Aroni, arangije amubwira ngo dutakambire kw'iyo Mana yayo. Haleluya. Hari igihe usenga mubye, hari igihe usenga papa, hari igihe usenga ukabona birakunze, hari igihe wuzuzwa ukabona birakunze. Farawo akakurekura ku rushako, ariko akagutega mu rubyaro. Hari igihe Farawo usenga ukaririra Imana, akakureka ukajya gucuruza, ariko akagutegeka mu kunguka. Uwe ni Farawo
aravuga ngo arabarekura, ariko abarekura ibice. Farawo yakurekuye igice ku buzima bwawe, Farawo akurekura igice mu rugo rwawe, Farawo akurekura igice. Ari kumva haleluya, Imana irambiwe agasuzuguro ka Farawo ku buzima bwawe. Imana irababara na Mose arababara, arongera ararira kuko Farawo yari arekuye ibice atarabarekuye bose. Imana yababaye kubw'amarira ukomeje kurira, Imana yababaye kubw'agahinda wagaragaje, Imana yababaye kubw'uburwayi bwawe, Imana yababaye kubw'igihombo cyawe, Imana yababaye kubwo guhunga. Haleluya, ije kugukura mu buhungiro. Imana yababaye kubw'ibiri kukubaho, kubw'akagasuzuguro ka Farawo. Imana yababaye kandi irahagurutse, ije gushira mu mahoro uwo bacurira ingene. Imana yagaragaje kunesha kwayo. Uyu mugabo aravuga ngo ishimwe ni ibyawe mwana. Aravuga ngo nubwo twahuye n'ibigeragezo, intambara zikaba nyinshi, haleluya, wagaragaje kunesha kwawe. Uyu mugabo Mose na Aroni bahuye n'intambara zitandukanye, wahuye n'intambara zitandukanye, mukazi uri kurwana intambara, haleluya, mu rugo rwawe uri kurwana intambara, uri kurwana intambara z'urushako, ukarwana intambara z'urubyaro, ukarwana intambara z'inda zo kuvamo, uri kurwana intambara zitandukanye, ariko ndagutangarije ngo Imana igiye kugaragaza kunesha kwayo ku buzima bwawe. Tuvuge cyane kwa amen. Amen. Totaibe contre mene dotaine. Haleluya. Ndumva imbaraga z'Imana zimanutse. Ndumva imbaraga z'Imana zimanuke mu bantu bayo. Haravuga ngo ishimwe ni ibyawe Yesu. Ngo maze buriya hari igitangaza bari abagabo bakoze, nicyo cyatumije Farawo yemera. Farawo abiwe nibo babaye abahamya yuko Imana iriho. Ngo maze ngo Mose arongera abwira Aroni, ngo Aroni arambi afata inkona yishinga mu butaka, ngo ubutaka bw'igihugu cyose buhinduka inda. Abapfumu n'abakonikoni barangije babwira Mose na Aroni, babwira shebuja, babwira ngo uyu si Mose na Aroni waruzi, ni urutoki rw'Uwiteka. Haleluya. Reka ngutangarize, bari bakuze nk'uciriritse, ariko kubwo gutitiriza Imana acira intwaro ugiye kurwanisha mu izo ntambara zawe. Farawo yanze kwemera, ariko mbonye bavuga Imana wase, mbonye bavuga Imana yawe, mbonye bakurikira Imana yawe, bitewe n'iki no gukutiriza ku Mana. Nukuri aba bagabo Imana yagaragaje kunesha kwayo. Ngo nubwo bahuye n'ibigeragezo, intambara zikaba nyinshi kwa Farawo, ariko Imana yera y'amahoro yagaragaje kunesha kwayo. Nubwo wahuye n'intambara, ugahura n'ibikubangamira, ugahura n'ibizazane bitandukanye, ariko mbonye Imana igaragaza kunesha kwayo ku buzima bwawe, muri business yawe, mu rushako rwawe, umuryango wagiyemo, igihugu urimo, sinzi intambara yo kurwana, ariko Imana ikuntumyeho ngo igiye kugaragaza kunesha kwayo, igiye kugaragaza kunesha kwayo. Amen. Kangasubiremo cyane, igiye kugaragaza kunesha kwayo, igiye kugaragaza tutaibe contre mene tutaibe. Mama, igiye kugaragaza kunesha kwayo mwizo ntambara, mwibyo bibazo. Uwo mwana wakurijije, uwo mugabo wakurijije, ndabibona umukobwa we yakurijije, papa ndabibona umugore yakurijije, ndabibona kanseri yakurijije, ndabibona uraremerewe, ariko Imana irakubwiye ngo igiye kugaragaza kunesha kwayo. Haleluya. Amen. Farawo yaguhaye ubutunzi, ariko akwima amahoro yo mu mutima. Farawo yaguhaye ubwiza, ariko akwima urushako. Farawo yaguhaye urushako, ariko akwima kubyarira mu rugo. Haleluya. Farawo yakora kwetse urashingirwa, ariko akwima kurutindamo. Ariko Imana ivuganye nawe ngo iki, igaragaje kunesha kwayo. Haleluya. Amen. Aho ni Farawo wagendaga kurekura ibice bice, ariko Imana iravuze ngo igiye kugaragaza kunesha kwayo. Imana igaragaje kunesha kwayo, Imana igaragaje kunesha kwayo mu bwoko bwayo. Yesu nashimwe. Amen. Icyo ukeneye ni iki? Ni imbaraga. Imana ibaha umugisha. Amen. Kandi Imana ibagirire neza. Amen. Weho ubabaye, wikuka umutima,
Imana irakuzi, ikuntumyeho ngo irabizi. Reka twongere dusome iri jambo. Nanone ni mu Kuva 34. Kuva 34. Turahera ku murongo wa mbere. Kuva 34 umurongo wa mbere, umutwe w'amagambo uravuga ngo Uwiteka aha Mose ibindi bisate by'amabuye biriho amategeko. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ngo Uwiteka aha Mose ibindi bisate bibiri by'amabuye biriho amategeko. Amen. Umurongo wa mbere, Uwiteka abwira Mose ati, yego, wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere, nanjye ndayandika kuri ibyo bisate amagambo yari kubya mbere. Rekera aho ngaho. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Uwiteka abwira Mose amuha ibindi bisate bibiri by'amabuye, ngo kandi byariho amagambo yari ku ya mbere. Bivuze ngo nubwo hari amategeko y'Imana wamenye, yikugiriye ibambe, Imana ikugiriye ibambe, yongeye kuvuga ku rugo rwawe, yongeye kuvuga ku buzima bwawe. Hari icyo Imana yongeye kuvuga. Tugiye gusoza tuvuga aya magambo yo mu Kuva 33. Tuhasome kugira ngo mutumva ko twababeshye. 34 haravuga ngo nyereke ikimenyetso, haravuga ngo ubwawe nutaza ngo ugendane nanjye, ikizamenyekanya yuko twakugiriyeho umugisha ni iki. Kuva 33. 15 tugere 17. Turasoma twihuse. 15:37 haravuga ngo Mose aramubwira ati, ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino, ikizamenyekana yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha ni iki. Si ukujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi. Uwiteka abwira Mose ati, nicyo uvuze icyo ndagikora, kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Turashoje. Uwiteka Mose yabwiye Uwiteka ati, ubwawe nutajyana nanjye, Imana igiye kugendana nawe, Imana igiye kubana nawe, ikizamenyekana ko nakugiriyeho umugisha ni igiki. Imana yavuze ngo nico umaze iminsi wereka Imana, nico umaze iminsi uririra, nicyo cyari kikubabaje, Imana iragikoze igikuyeho mu izina rya Yesu. Mana turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye neza yawe, tugushimira urukundo rwawe, tugushimye bwo hari icyo ukoreye ubwoko bwawe, tukaba tuzahura turi mu mashimwe. Urakoze bwo bikoze mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Urakoze cyane mukozi w'Imana, ariko ntago waduhaye nimero yanyu, kugira ngo abakunzi bacu nibakenera kugushaka bagukeneye, birashoboka ko wabasengera cyangwa ugakora undi murimo, kuko iri umukozi w'Imana ufite umurimo ukomeye cyane. Navuga ngo reka ubahe nimero zawe kugira ngo nibakukenera bazakubone. Nimero yanjye guteranya 250 79 86 19 542. Reka tuyisubiremo. Guteranya 250 79 86 19 542. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Yego, nawe Imana iguhe umugisha, namwe mwadukurikiye Imana ibahe umugisha kandi Imana ibarinde izabakomeze. Nawe tugusaba umugisha, turizera ko nitubakenera ubutaha dukeneye kugira ngo mubwirize abana b'Imana tuzababona. Niba mwabitwemerera cyangwa mutabitwemerera nabyo, mutabitwemereye twakwihangana, ariko niba turabyemeye murabyumva. Rero mumukurikire kuri iyo channel Umuremyi TV, n'abatari bakanda subscribe muyikande kugira ngo mujye mudukurikira, abakunzi b'Imana, kandi natwe turabakunda. Imana ibahe umugisha, murakoze cyane. Agira ijambo.